Yasinda gusuhuje nanone ngo hayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe hikaze kuri mwese bavandimwe mwese tubana muri aya makuru ndetse tukanakomezanya muri abantu babagabo ni nayo mpamvu nanjye mpora mbafuriza amahoro y'Imana ndabizi ni kenshi musa naho twapatanye kugira ngo tugendane kuri iyi televiziyo yacu ndabubaha cyane kandi mpora mbasabira umugisha naho mukura amafaranga yanyu muza kureba ayo makuru Imana ijye ibampera umugisha bakubire yongere isubiza aho mukura niko bimeze niba mwese mwamaze kuhagera tujye dufatikanya tugerageze dusharinge kuri aya makuru hasi mujye mwandikaho n'akantu ti uze kwibuka kandi subscribe buryo bari inkunga ikomeye cyane mushobora kutaduha amafaranga tuyavuze mukatwumvira iyo ngiye mu idirishya ntimugire icyo mubikoraho ariko kandi amakuru yo muba muyafite mu ntoki mujye muduha n'uwa musada uko yasharinge ngayo nguko nguhaye ikaze rero nawe ushobora kuba ari bwo bwa mbere ugeze kuri aya makuru yacu ndetse ukaba uri umushyitsi waje mbega uvuga utariko se birashoboka ko amakuru numva aha hantu byaba ari byo niba wahageze muri iki kibuga cy'amakuru cyacu rwose tuguhaye ikaze nuhavu babaye cyangwa utabonye ibyo washakaga uzatugaye gusa ndabizi ko ibyo kutugaya byo ntibirimo tuba twiteguye guhita tugukubita ikintu cyitwa amakuru atari hivumbi ngayo nguko rero nimudukubitiza subscribe mwebwe babashyitsi munakande no kunzogera muzajya mumenya neza amakuru yacu igihe atangirira gihe arangirira niba mwamaze kubikora reka twihute tujye muri Donestk muri Donestk niho tugiye ubu ngubu kugeza ubu impande ebyiri zose zirimo intambara zagerageje ko noneho kuzura umugara ingabo zasigaye ahitwa Harvoka na Kalisinomiyansk nabo bagerageje kubura imirwano ubuye imirwano basa nabajya mu kuboko kw'iburyo kumugi wa Donestk abangaba n'abasirikare bahasigaye bagenzi babo bari bahamaze iminsi bari bahavuye berekeje Yenekiev ahangaha rero muri Harvoka na Kalisinomiyansk biravugwa yuko n'abasirikare bari hano nabo bahise batangira gutangira batangije intambara ba Ukraine barimo kwerekeza mu kaboko byo bw'uyu mugi wa Donestk ndetse no mu kaboko k'ibumoso kwabo mbega ni buryo ni bumoso hose barasa n'abahatangije intambara bafite gahunda yo gushaka kwinjira muri iki kibuga cya Donestk n'uyu mugi rero nk'uko byegeranye ni ukuvuga ngo abangaba baturutse Harvoka n'abari bahasigaye abari bahari bagiye Yenekiev yego biragaragara ko imirwano yakakaye cyane ndetse cyane cyane bahanganye n'abasirikare ba Donestk biravugwa ko ingabo z'Abarusiya zari ziri hano muri Donestk hashize nk'iminsi nk'itanu bazihakuye babajyana muri Yenekiev kuko Yenekiev bari bamaze kumenya amakuru yuko ingabo z'abanya Ukraine zaba zaramanutse kugira ngo zijye kuhatera nibwo rero abasirikare b'Abarusiya bari bari hano muri Donestk ndetse banafasha bari gufatanya n'izino ngabo za Donestk gucunga umutekano w'ahangaha bahise bamanuka muri Yenekiev ni inkuru ya Yenekiev nayo ndaje nibabwire gusa icyo nendaga kubabwira ni iyo mirwano yatangiye muri Harvoka na Kalisinomiyansk barimo bararwana berekeza ahantu hitwa Poshlovsk ni mu bumoso uvuye hano hano muri Donestk mu mujyi wa Donestk no hafi no ku kibuga cy'indege rero aba bari bari Kalisinomiyansk bahise bashaka kwagura urugamba bagijya muri kino gice dore ko gifite naho gihuriye n'iyi ntara ya Dniprotovsk iyi ngiye icamo umugezi wa Dnipro unarebye Pestrovsk igice kimwe kiri hano muri Dniprotovsk ikindi gice kikaba muri Donestk rero niho bahise bagurira intambara
kugira ngo barebe ukuntu bashobora kuba bagera muri uyu mujyi. Noneho ni bawugera baraba basa n'abashaka kurwana, bashaka kugota iki kibuga cy'indege ndetse n'uyu mujyi wa Donetsk. Mu bahanga bareba uko abanyayikrene bahagurutse Harvoka bagatangira kujya mu bumoso abandi mu buryo, biragaragara ko bahubwo barimo bashaka kugira ngo bagote iki kibuga cy'indege n'uyu mujyi, kuko ni ibintu bibiri byegeranye. Ngayo nguko ngira ngo murabyumva uruko bucyuko bwira imirwano, naho ibya izuru umugara, noneho ubundi bagakomeza basurondanaho bashondanaho. Nakubwiye ko ingabo zari ziri kurwana ahangaha muri Karisinomiyanski na Harvoka aribo bifashishijwe kugira ngo bagende ibirometero byinshi hafi 150 kujya muri Yenekiev. Nabwo bikaba bivugwa mu nkuru yindi nari nabahaye, nababwiraga ukuntu bagowe cyane kugira ngo bace ku kiraro babashe kwambuka, bajye babashe kwambuka binjire muri Yenekiev, bitewe n'uko ingabo z'Abarusiya zahashize ikintu kimeze nk'igikuta ku buryo kuba washobora kuhaca ngo ube wakwambuka ujya muri Yenekiev. Ni ibibazo bikomeye cyane. Aho nabagerezaga aya makuru byagaragaraga ko baheze hakurya y'umugezi utandukanya ibindi bice ndetse na Yenekiev. Kugeza ubu rero ndaje nkujyane muri Yenekiev, noneho tubanze turebe n'ibizi ingabo z'Abanyayikrene zabashije kwambuka ngo zijye gutsakirana n'iz'Abarusi, cyangwa se niba bakiri mu nzira. Nabyo turahita tubimenya uko bimeze. Reka dukomeze dukurikirana aya makuru ya Harvoka na Karisinomiyanski, turebe icyo biri buze gutanga nyuma yo kuva aho ngaho mu birindiro byabo bakagaba ibitero mu yindi mijyi ya Ukraine. Ngayo nguko rero, ndetse dukomereze ku yandi makuru. Mwebwe ndabizera tuba turi kumwe 5/5, turabemera bimwe birenze ukwemera. Reka twihute tugere hano muri Harvoka tubanze turebe imirwano yahabereye ejo uko byari bimeze, ese byatangiye bite. Twebwe aya makuru naho tuyaboneye ni hano uyu munsi, ariko bigaragara ko byanze bikunze ibi byose byabaye ku munsi w'ejo, aho ingabo z'Abarusiya zohereje drone muri kino gice cya Harvoka, bashaka kugira ngo zibanze barebe ko zishobora gutatanya ingabo z'Abanyayikrene. Kuko drone burya hari ukuntu ishobora kuza ifite amabombe yayo, noneho yajya kugera hafi naho bari, bakaba bashobora kuba bakoresha izo bombe. Ariko nk'uko natangiye mbikubwira, bohereje drone mbere yuko batangira kuba bagaba ibitero ahanga mu burasirazuba aha muri Harvoka na Karisinomiyanski. Mu minsi yashize Karisinomiyanski na Harvoka ntabwo higeraga haceceka imirwano, kuko kuva Karisinomiyanski werekera ku kibuga cy'indege cya Donetsk ni ahantu bugufi cyane, kandi Ukraine nayo yarakaniye iravuga ituko uko byagenda kose ikibuga bakitwambuye nabi cyane, natwe tugomba gukora ibishoboka byose tukacyambura aba basirikare b'Abanyayikrene. Ariko rero nabo ntabwo byoroshye, ku buryo wavuga ngo umunyayikrene urapfa kumwirukana ahantu yari yamaze gufata, nubwo bohereje drone hagakubitwa amenye. Ariko izindi nazo amamizayiro zari zifite ntabwo zayapfushije ubusa, zayakubise ku birindiro by'ingabo z'Abanyayikrene. Ngira ngo murabyumva ibiri mu burasirazuba. Twari tumaze iminsi tutarimo tubona amakuru yo mu burasirazuba ku ngabo z'Abanyayikrene zarwanaga zitarwiyambitse, ndetse buri mwanya ukajya kumva ngo bafashe umujyi. Tuvuye gataho ngaho muri Donetsk, reka tuzamukeho gatoya ruguru muri Zaporizhia. Muri Zaporizhia hari igice cyitwa Orkive. Ahangaha hitwa Orkive na Proch, ni ahantu ingabo z'Abanyayikrene nazo zafashe. Ahangaha rero naho habaye guterwa n'ingabo z'Abarusiya, ariko noneho badakoresheje drone, ahubwo bari ni igitero bari bateguye kugira ngo
barebe ukuntu bashobora guhita bakwirukana ingabo z'abanya Ukraine muri uyu mujyi wa Rukmak ndetse n'uyu nguyu wa Kiev, ariko ntabwo byari byoroshye kuba bashobora kubasimbura kuko iyi mijyi uko ari itatu yose irasa n'irimo amabatayo y'ingabo z'abanya Ukraine benshi batari no kuvuga ngo ni bakeya, ni benshi pe. Kugeza ubu ngubu amakuru ari kuva muri Zaporizhia bivuga yuko ingabo z'Abarusiya hano muri Zaporizhia zaharunze ikintu cyitwa abasirikare cyane cyane ngo bakikije uru ruganda, kuko bari bafite amakuru yuko bari bamaze kubona amakuru yuko Ukraine irimo gupanga kureba uyivuye inyuma kugira ngo irebe uko yagaba ibitero kuri uru ruganda. Abarusiya nabo babyumvise bakora ibishoboka byose, baravuga bati reka dukore ibishoboka byose noneho turebe uburyo dushobora guhita twagera uburyo dushobora guhita dukaza umutekano wa hano kuri uru ruganda. Uru ruganda Ukraine irarushaka, ivuga ko ari urwayo, ariko no mu Rusiya nawe akavuga ati uruganda rwamaze gusubira ku ruhande rwacu bitewe n'abaturage ibyo bagiye batora mu gice kinini cya Zaporizhia. Ahanga hari uruganda urebye niyo area uru ruhande rurimo uruganda rwa Zaporizhia, ni ukuvuga ngo nicyo gice gitoya cyane kuri Zaporizhia ugereranyije n'ikindi abanya Ukraine barimo. Ariko Ukraine burukuri uko baryamye bugacya bakumva yuko uru ruganda ruri mu maboko ngo y'Abarusiya, ngo bumva bagize ikibazo cyane ndetse bumva bashaka kugira ngo bagaruze uru ruganda kuko bazi neza akamaro rwari rubafitiye, ndetse n'Abarusiya nabo bararureba bakabona akamaro kanini uru ruganda ruzaba rubafitiye. Ndizera ko muri kubyumva ibyari biri muri Zaporizhia ndetse no mu burasirazuba, ahangaha ni muri Harvoka ndetse na Karisinomiansk. Uwiteka akomeza kumpera umugisha, ndiwe twakomeje kubana muri aya makuru udahwema kugendana natwe.